Ngiye kubatoza mwese mu kicara verse MODERI Rwanda TV. Uyu munsi ngarutse mbazaniye modeli z'amakanzu meza yo muri BAZE original. Abantu bajya bambaza ngo mberi ku modeli za BAZE, uyu munsi mbazaniye amakanzu atandukanye, modeli zigiye zitandukanye ziri muri BAZE original. Iyo ni BAZE nziza, BAZE ihenze kurusha izindi. Kurikirana video nabateguriye ureba akantu ku kandi kandi n'izindi nyinshi, ariko ntibagiye gukora subscribe. Murakoze ngo mukomeze muri video nabateguriye. Mukomeze bakurikirane video nabateguriye ni Valence MODERI Rwanda TV. Nkubwira ngo moderi ziracyari ni nyinshi, kandi nkubwira ati n'ejo hazaza izindi n'ejo bundi.
nukuvanga umunsi kuwundi zanjye ndabageza mu modeli zitandukanye. Nkubwira ngo rero nibi video wayishimiye ntibagi gukora like, gira muri comment cyangwa igitekerezo umbwire ko wayibonye, kandi nkubwira ati ntibagirwe no gukora subscribe niba utarayikora kuri channel yanjye. Ibyiza biracyaza. Mwakoze kunkurikirana, reka dusozereze hano naho butamuze indi video. Nkubwira ngo ibyiza biri imbere, kandi umunsi ku wundi mbagezaho modeli zitandukanye n'amasomo menshi njye nabategurira. Namwe abakunzi b'amasomo ntimucikwe, ndaje mbasohorere andi masomo agiye atandukanye. Kandi nkubwira ngo nawe reba moderi, hari ijambo ry'ubwenge. Izi moderi njye ntambutsa gutya hano muzibona, njye nari nkora n'utuvideo twa buri moderi mbereka, tuganira kuri moderi imbere, kuko iteye imbere n'inyuma hose. Kugira ati ntucikwe, byose bibera hano kuri Ntucikwe Rwanda TV. Bye bye rero, naho gutaha mu bindi byinshi mbagezaho umunsi ku wundi.